dore umugabo wazanye iki gikoresho dukoresha muri iki gihe gituma abakobwa barashiriye ku mbuga nkoranyambaga. Izi mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye harimo ama IG, ama TikTok n'izindi mbuga zigiye zitandukanye ndetse na Snapchat. Bakajya bifotora inshuro nyinshi bagasubiramo bifotora paka kugeza telefone zabo zisizemo umuriro. Uyu mugabo na wundi nufonda wa Snapchat, umugabo wafumbuye urubuga rwa Snapchat. Dore amateka avuga ku muntu wavumbuye urubuga rwa Snapchat. Snapchat ni urubuga rwo gusangiza amafoto na video bigacicikana mu gihe gitoya. Urubuga rwavumbuwe n'umusore w'umunyamerika cyangwa se uva muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ivan Sipger, afatanyije n'inshuti ze zigiye zitandukanye harimo nka Bob Muff, Roger Brown. Eva Sipger yavukiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mwaka w'1990, akaba yarize ibijyanye n'ikoranabuhanga muri kaminuza ya Stanford. Igitekerezo cya Snapchat cyavutse mwaka w'2011. Iyi Snapchat yavumbuye bagamije gukora porogaramu ituma amafoto umuntu yohereje undi acicikana nyuma y'igihe gitoya, bigatuma abantu baganira bisanzuye badatinya ko ubutumwa bwabo bubikwa na Snapchat. Urubuga rwa Snapchat yahise ikundwa cyane mu rubyiruko, mu basaza, mu ngeri zose, ku isi yose muri rusange, kubera umwihariko wo kubura display kw'amashusho n'ubutumwa nyuma yo kubireba. Mwaka wa 2012 iyi program yahinduriwe izina bayita Snapchat. Ubu ngubu ariryo zina tuyizaho mu mwaka wa 2026. Nyuma Snapchat iza gutunganwa hongerwamo ibindi bintu bigiye bitandukanye. Ntitwagenda tutababwiye ku bintu byagiye bishyirwamo bigiye bitandukanye, dore ko ubu ngubu ariyo byararuye urubyiruko rwo mu Rwanda ndetse no ku isi hose muri rusange. Iki kintu cyagiye cyongerwamo bashyizemo filter stories, dore ko iki kintu ntago cyabagamo muri Snapchat ndetse no kuri TikTok ntago cyabaga. Bongeraho kandi na lens. Iki ngiki cyatumye abantu bayikunda cyane ku rwego rwo hejuru, kuzuminga biriyongera. Ibi ngibi byatumye urubuga rwa Snapchat rwigarura imitima y'abantu batari bakeya ku isi, basaga amamiliyari n'amamiliyari. Byatumye ikundwa cyane ku isi hose muri rusange. Iyi sosiyete igenzurwa na Snapchat INS yashinzwe na Eva Sipger, aba umwe mu bayobozi bato bakize cyane ku isi. Amateka Eva Sipger agaragaza ko igitekerezo cyoroshye gishingiye ku buzima bwite n'ubwisanzure bw'abantu gishobora guhindura ubuzima, kigahindura isi uvukamo. Nawe hari byinshi wakora. Abantu basangiza ubutumwa bwabo ku rubuga rwa Snapchat batazi imvano n'ivano yabyo. Dore umuntu wabizanye n'uyu nguyu Eva Sipger afatanyije na bagenzi be harimo Roger Brown ndetse na Bob Muff, wamamaye ku izina Bob naryo bamwitaho. Wowe wakwisitabona ndagushimiye, nawe utarayikora ndagushishikariza kuyikora ukiyunga kuri no muryango. Hari byinshi tuzagenda tugeraho bigiye bitandukanye. Ciao imvura igwa n'isubira, tuzahure muri video z'ubutaha. Niba hari ikindi kintu washaka ko tugukoreraho wakandika muri comment.